uchari wachu. Oh yeah. Ay yeah yeah. Na munu wandaru ye. Yeah. Ninje wanani ranye. Nari nari nani we. Nari nari bajiwe. Ninje wataiji he. Yomfatira niwi he. Ninje wali wali taye. Musare wayakaye. Nam sanswa mniga. Atush chishu pia. Na stock yam siga. Chick me stop niga. Nakati ye Yehova. Kandari uza honja. Oyu ngana tkwarira mwe. Uyu mwana twarera mwe burijoro ndamurota icaza mango utwane yamukuru mana asikumbona umva kakandagira ukabese kariyo mana ubundi korokara bari ubundi yo ati ndi gura mukaka kujya ukara ubasiye mu rugo yamenesha nase mporofitira na corona umva sinyiguri base sinyiguri sabo tugenje kogera ku maduka none nasaba n'ugure siwa ubu se nta kintu ubona harija ndagusize mu muzaka nagira ukarabe zinkunda gukoresha rwose ibuka kwambara agapfukamunwa ahugiye tureke ingendo zitari ngombwa barariye uri kureba hano twaje gutora se reka tureba ahubwo izo ntoki zawe ndabona na ya myate yawe yageze none yake wabaho ako se wigeze wumva executive siko musha mu ntoki heza ako umva mukiri umva mukiri ese ubundi umva toka ako ako umva mukiri aho ziko ako ako tutyanda Yesu ndagomba ndagomba mu mpfu gusanga ngo bite byanze saka kajya makamburiza kwiyogeza muri wowe bigiye cyose uzajya uruza se ubundi hari amabuja wa iko mbona harimo freelance ati se muri gato wagiye mo urazigu reka ngende ngure freelance wa azu mu ndi freelance ngo cyawe zikoresha ako se na gusi kwaje mu byo kwinda kora no kwinda se kwinda kora nana kandi se freelance ni ndinda kora Vă bag cu sana, nu aza, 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 Unde voi fi dat la lui? Nu, ne se cuva n-a guze, cuva tu n-a nirguanie, eu n-a vizit. Ako se mani, kare ndagira ukarabigiye gutumanje. Ibaze mpfuye. Urabereye. Ibaze mpfuye. Umwana w'ingagi ndapfuye ubundi corona ziriga iki mu Rwanda. Ubundi sima mutaguri base. Ndeba kuntu n'ukuri kece yanjye ba. Nu, ce v-ați dat cu muzică, nu, ce înseamnă pierișa.